twongeye kubaha ikaze bakunzi bacu, bakunzi b'umusaraba wa Kristo Yesu, ndetse bakunzi b'Imana n'abakozi b'Imana. Imana iguhe umugisha wawe udukurikiranye. Iyi ni Prophet Rukundo TV, chano yivuga butumwa, chano y'ubuhanuzi, chano iguhuza n'Imana, chano iguhuza n'iki Imana ivuga. Ese ujya wemera ko Imana ivuga? Tega amatwi Imana ivugane nawe. Muhanuzi w'Imana, turakwakiriye. Murakoze cyane. Amahoro y'Imana abane nawe. Namwe kandi muhorane. Ehe, ntabwo twari tuguherutse. Mino minsi narimaze iminsi nameze neza, nari ndwayeho malariya gato. Ariko shimye Imana kuko nongeye kugaruka murimo wayo kugira ngo tuvuge gukomera kwayo. Yo, Imana ishimwe kandi yarakurinze. Yarakoze n'ukuri. Ariko urabyibushye ntabwo wamenya ko wahuye na malariya. Umuntu amaze kubona mu bintu none by'umumo w'Imana cyangwa n'ubuzima busanzwe, hari umuntu ushobora guhura na stress cyangwa ibibazo bikamunanura cyane, hari n'umuntu na stress ino zikanamubyibushya. Njye rero iyo abantu bahura na stress we stress zirakubyibushya. Stress zanjye zirakubyibushya. Twifuze ngo uhore muri stress kugira ngo tukubone ubyibushye. Oya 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 oya, ahubwo byagabanuka kuko ntangiye kugira ibiro byinshi. Imana ikugabanyirize akantu ka stress. Ya, reka tukwibutse rero udukurikiye yuko turi kumwe n'umuhanuzi w'Imana, ushobora kuba usanzwe umuzi cyangwa ari ubwa mbere umubonye. Banza ukande subscribe kugira ngo ujye ubasha guhabwa umugisha, ujye ubasha guhezagirwa biciye kuri iyi channel yacu ya YouTube. Ngaho kanda subscribe mbere yuko wumva kino kiganiro kugira ngo n'ubutaha uzatanga abandi kukibona kikugereho rugikubita. Mukozi w'Imana rero, utubikiye iki uyu munsi? Ni iyi mpamba ufitiye abakunzi b'umusaraba cyangwa se abakunzi bawe muri rusange. Tuguhaye ikaze kugira ngo ikimana ishyize ku mutima wawe ukigeze ku bakunzi bacu. Imana ishimwe cyane, n'umugisha ukomeye kandi ndanezerewe kuza iruhande rwawe. Mbona no gusuza umuntu udukurikira hano online kuri Prophet Rukundo TV, amazina n'ubundi Prophet Rukundo. Ndanezerewe kuza iruhande rwawe, ndanezerewe kuza imbere yawe kugira ngo tuvuge gukomera kw'Imana. Reka n'ubundi nk'uko dusanzwe tubana mu buryo bugiye butandukanye, dusenga Imana, twiragize Imana, no tuvuge gukomera kw'Imana. Nyemerera ahantu uri, dusengane Imana. Turagushimira Mwami wacu Yesu Kristo, warinze ubugingo bwacu ndetse n'umubiri, urinda umuntu wese uri mu bihugu bigiye bitandukanye. Tugize amahirwe menshi kugira ngo twumve ijambo ryawe ndetse ry'ubuhanuzi. Ugiye kudukurikira wese umwe umugisha, kandi imbaraga z'Imana ishoboye ibintu byose zibane natwe, tubisinze tubyizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Imana iguhe umugisha nshuti muvandimwe, kandi ndanezere kongera kuza iruhande rwawe n'ubundi. Uyu munsi ijuru ryagutekerejeho kandi nanjye ryantekerejeho kugira ngo twunganirane mu magambo meza Imana ashyize ku mutima wanjye. Ndanezerewe cyane, ndishimye kandi mboneraho cyane no gushimira abantu batubwira ngo kuraje, abo twarekera muri comment batubwira ngo mukomere turi kumwe mu gusenga. Imana igibaho umugisha. Uyu munsi n'ubundi rero tujye kuganira amagambo meza akomeye ari mu buhanuzi Yesaya, yanditse mu bice bya 23. Turasoma ku murongo wa mbere, turageza ku murongo waho n'uwa gatanu. Nayo magambo tujye gusomamo, twarangiza tukavuga gukomera kw'Imana, tugasoza. Murakoze cyane. Reka dusome izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Umutwe w'amagambo aravuga ngo Abisirayeli bazacungurwa. Ariko none Uwiteka wakuremye wowe Yakobo, kandi akakubumba wowe Isirayeli, aravuga ati witinya kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye. Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca mu migezi ntizagutembana, nunyura mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata, kuko Uwiteka Imana yawe, Uwiteka wa Isirayeli umukiza wawe, nagutangira Egiputa y'incungu, Etiyopiya n'Iseba nahatanze ku bwawe. Umva amagambo Imana ikubwiye, kuko wambereye inkoramutima kandi ukabo kubahwa, nanjye nkagukunda, nicyo kizatuma nta ngabo nyinshi zigapfa ku bwawe, n'amahanga nkayatangira ubugingo bwawe. Ntutinye, ndi kumwe nawe, nzabana nawe. Urubyaro rwawe ndukuri burasirazuba
nzagukuranya ngukure iburengerazuba. Imana ishimwe. Uyu munsi natunguwe n'amagambo y'Imana meza Imana yashyize ku mutima wanjye kugira ngo mbwire abantu ijambo ryitwa kuba inkoramutima n'Imana. Kuba inkoramutima mu buzima bwacu busanzwe tuvuga inkoramutima njye ndabivuga mu buryo navuga butatu. Icya mbere ku nkoramutima y'Imana ni umuntu ufite gutinya icyaha n'igisa nacyo muri we. Ikindi cya kabiri inkoramutima mvuga ndi kuvuga ni umuntu ufite umutima uciye bugufi. Inkoramutima ndi kuvuga ni umuntu ugira umutima wo gushima Imana mu byago no mu makuba agashima Imana. Gatatu inkoramutima y'Imana ni umuntu muri we ufite inzira z'igisiyoni utekereza kuri rembo rw'Yerusalemu. Rero Yesaya ndamukunda yanditse aya magambo ariko Imana imumwisha aravuga ngo rero mwana wanjye we Yakobo cyangwa nanjye natoranyije mugaragu wanjye. Noneho ndagira ngo wumve aya magambo Imana iri kukubwira kandi uyakomeze ibaze kuri murongo wa kabiri natinze cyane kuko habivuze arabisobanura ngo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe nuca no mu mugezi ntizagutembana nunyura no mu muriro ntuzashya kandi birimo ibyawo ntibizagufata. Umuntu w'inkoramutima y'Uwiteka niyanyuze mu muyaga niyanyuze mu ntambara niyanyuze mu bibazo niyanyuze mu makuba menshi Uwiteka aba ari kumwe nawe. Niba ubuzima bwawe urimo cyangwa imibereho y'ubukristo uhagazemo uri kumva utahagaze kuri refu yo kuba inkoramutima y'Imana ndagushishikariza kugira kuri revo yo kuba inkoramutima y'Imana yo kuba umuntu Imana yirata fite umutima uca bugufi fite umutima ushima Imana no mu bibazo ugashima Imana inshuti zakuvuye ugashima Imana ushonje ugashima Imana abantu bagukunda ugashima Imana abantu bakwanze ugashima Imana. Iba rivuze hari inyungu ari so nshaka kuvugaho cyane nk'eshatu none wumve inyungu ugiye kugira kubera kuri inkoramutima y'Uwiteka. Icya mbere nuca mu mazi ntabwo azagutembana mu kindi kinyarwanda uzaca no mu bintu bikomeye ariko ntabwo Imana isemera ko bigutembana. Abantu basakureba yuko urwaje umwana batekereze ko ugiye gupfa ariko Imana ntiyemere ko apfa yongera imuhengera iminsi yo kubaho. Abantu bazakureba ko inzara igiye kukwica kandi reka nkwibutse wowe udukurikiye icyo wavukiye kiruta cyane aho wavukiye. Icyo wavukiye ku Mana umugambi w'Imana Imana igufiteho uruta cyane aho wavukiye. Hari igihe uvukira ahantu reka mvuge ngo hasuzuguritse nawe ubwawe wakireba ukabona ko nta maherezo y'ubuzima bwiza wabamo ariko ukwiriye kubaho muri revo yo kuba inkoramutima y'Imana wamara kuba inkoramutima y'Uwiteka. Imana ivuze ijambo rikomeye izatanga ingabo nyinshi no pastor for zipfe ku bwawe n'amahanga nzayatanga ku bwawe. Mbega uyu muntu arashinganye kuko uri inkoramutima y'Uwiteka. Imana ishimwe yandimu bice kubya nicyo umwuka wera yakomyaza kandambwira ngo nimbabwire ngo nimbibutse ngo Imana irashaka ko mubi inkoramutima yayo. Imana irashaka ko ugirana ubusabane n'Imana. Imana irashaka ko ugira umutima uca bugufi. Imana irashaka ko wongera ukagira umutima wo kwishima. Muri ibyo byandika ngo no mu byawo nzaririmba ngo ndamahoro. Muri ibyo byandika ngo ibibazo dufite nibwo buhamya bwacu bubera. Wifuza kuba inkoramutima y'Uwiteka kandi uyu muntu w'inkoramutima y'Uwiteka ntabwo agira gutinya muri byo ngo reka gutinya ibintu bizakubaho Imana izakurinda. Reba ubushake bw'Imana gusa Imana izakurinda
ntiwite kuba kurwanya Imana izakurinda. Iravuze ngo none gusa mwana wanjye wowe ugiye kubera Imana inkora mutima mwaya mezi atatu yo gusoza umwaka turi kwinjiramo yisoza mu kwezi kwa cyenda, mu kwezi kwa cumi, mu kwezi kwa cumi na kumwe, mu kwezi kwa cumi n'abiri. Uwiteka azatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe, uzakurwanya Imana izamurwanya, uzaguhiga Imana izamuhiga, kuko ivuze ngo izatanga ingabo wenesta aikita labo asifogre zipfe ku bwawe n'amahanga nyatage kubwiye giputa ku bwawe. Niba hari inyungu ku mukristo ni ukuba inkora mutima n'uwiteka. Birantangaza bikanambabaza kubaho mu buzima ukabaho mu buzima ariko utagira n'ubusabane niba cuti muvandimwe. Ndikubwira hari uyu muntu wakijijwe ariko nawe utarakizwa ngo utumweho